Ese nawe uri mu mubare w'abantu bibaza niba salade ari nziza kandi ifite akamaro ku mubiri wacu? Hari abibwira ko salade ari ibiryo by'abakire cyangwa se abantu barya bagamije kwishimisha cyangwa se kugaragaza ko bafite amafaranga n'ubundi bukire. Ariko burya si byo, buri wese yagakwiye kurya salade buri munsi kuko salade ituma agira ubuzima bwiza. Salade igufasha mu kubungabunga ibiro byawe, ikongera ubudahangarwa bw'umubiri ndetse nanone ikagabanya ibyago byo kwibasirwa n'indwara nyinshi zitandukanye tuzakubwiraho mu biganiro byacu. By'umwihariko rero muri kino kiganiro turakubwira ku byiza ndetse n'akamaro 12 ko kurya salade ku mubiri wa muntu, tunagahuza n'impamvu ukwiye kurya salade byibuze buri munsi cyangwa se hafi ya buri munsi. Ubundi salade ishobora gukorwa mu mboga ndetse n'imbuto, ariko iyo bivanze nibyo byiza kandi bituma bibasha kugira akamaro gatandukanye ku mubiri wacu. Salade rero burya ni nziza kandi buri wese yagakwiye kuyiryaho. Tudatinze rero reka turebere hamwe izo intungamubiri ndetse n'ibyiza byo kurya salade. Ibyiza biza ku mwanya wa mbere byo kurya salade buri munsi ni uko burya salade ifitemo intungamubiri cyangwa se ushobora kuyisangamo intungamubiri zitandukanye. Burya nka salade ikozwe mu mboga rwatsi ni ingenzi cyane kuko dusangamo vitamine atandukanye harimo nka vitamine A, vitamine C ndetse na vitamine K ndetse tugasangamo na vitamine B9. Salade ikoze muri karoti ndetse n'amatomati akenshi ibamo ibinyabutabire by'umwihariko nk'ibyitwa carotene n'ibyitwa lycopene. Ibyo byose bikaba ari ingenzi cyane mu gutuma tugira ubuzima bwiza. Salade ya avoka tuyisangamo ibinure byiza, tugasangamo vitamine E ndetse na potassium. Nk'ubu izi vitamine dusanga muri salade nka vitamine A burya ituma amaso yacu abona neza, ikagabanya ibyago byo kuba dushobora guhuma ndetse burya ikongera ubudahangarwa bw'umubiri. Nka vitamine C dusanga muri salade nanone ituma tugira uruhu rwiza kandi ikanatuma ubudahangarwa bw'umubiri bwiyongera ndetse igatuma n'umubiri ubasha kwinjiza ubutare bwa feri. Nka vitamine K nanone dusanga muri salade ifasha mu kuvura kw'amaraso ndetse no gukomeza amagufwa. Vitamine B9 ari nayo yitwa folate dusanga muri salade nanone ituma uturemangingo tw'umubiri tubasha kwiyuburura ndetse ni na nziza ku mugore utwite. Nk'umunyungugu witwa magnesium dusanga muri salade nanone utuma imikaya yacu ikora neza kandi ugakoreshwa n'umubiri mu gutuma tubona imbaraga. Muri make salade bitewe n'icyo yakozwemo cyangwa se n'imboga cyangwa se imbuto yakozwemo igenda igira intungamubiri by'umwihariko bitewe n'icyo kintu yakozwemo ndetse ikagira n'ibyiza bigenda bitandukana bitewe n'ubwiza n'intungamubiri ziri muri icyo kintu wakozemo salade. Akamaro rero kaza ku mwanya wa kabiri cyangwa se ibyiza biza ku mwanya wa kabiri byo kurya salade ni uko burya ifasha mu gutuma digestion cyangwa se igogora ry'ibyo twariye ikorwa neza. Murabizi ko salade tuyishyira ku biryo turimo kurya, ibyo bigatuma rero mu gihe wariye salade bishobora gutuma bya biryo wariye bibasha kugogorwa neza ndetse burya n'igogora rikagenda neza. Salade dusangamo ibyitwa fibre kubera ko salade ahanini tuba twariye imboga mbisi cyangwa se imbuto mbisi. Ibyo rero burya bituma dusangamo fibre nyinshi ishobora kutuvura uburwayi nka constipation. Constipation ni indwara y'impatwe, nanone igatuma dushobora kwituma neza ndetse n'amara agakora neza. Nanone burya salade igabanya ibyago byinshi byo kuba twarwara indwara zifata mu nzira z'igogora. Muri make salade kuba irimo fibre cyangwa se yakozwe mu mboga zirimo fibre biba ari byiza cyane ku mikorere y'amara muri rusange. Ibyiza biza ku mwanya wa gatatu byo kurya salade ni uko burya byagufasha kubungabunga ibiro byawe. Burya urabona nk'abagore bakimara kubyara cyangwa se bamaze kubyara abenshi barabyibuha, ariko kurya salade burya bishobora gutuma babungabunga ibiro byabo ndetse na wa mubyibuho bakawugenzura. Salade ni inshuti yabo, salade ni inshuti yawe, salade ni inshuti yacu, ni inshuti yanjye. Salade rero yagufasha kubungabunga ibiro byawe ndetse no kurinda umubyibuho. Kwirinda umubyibuho ukabije ni byiza ko ku mafunguro yawe hataburamo agasalade. Ibyiza biza ku mwanya wa kane byo kurya salade ni uko burya izamura ubudahangarwa bw'umubiri, ndavuga abasirikare b'umubiri. Ubundi kurya neza cyane cyane ukarya salade zirimo imboga n'imbuto biba ari byiza cyane kuko biguha ibinyabutabire byitwa antioxidant ndetse n'amavitamine azamura ubudahangarwa bw'umubiri. Aha twavuga nka vitamine C burya dusanga muri salade, nanone nka vitamine A nayo ikaba ishobora kuzamura ubudahangarwa bw'umubiri. Ndetse burya no muri salade dushobora gusangamo nka zinc cyane cyane nk'iyo salade yakozwe mu mbuto, mu tubuto tw'ibihaza cyangwa se mu mboga. Ndetse burya salade nanone Iyo yakozwe mu nyanya cyangwa se kwa kundi bashyiraho urunyanya, dusangamo na beta carotene n'ibyitwa lycopene. Ibi byose bikaba ari ingenzi cyane mu gutuma umubiri wacu uhangana n'uburwayi butandukanye ndetse no mu kuzamura ubudahangarwa bw'umubiri, ku buryo umubiri wacu ubasha kwirwanaho no gutsinda uburwayi. Ibyiza biza ku mwanya wa gatanu byo kurya salade ni uko burya ituma umutima wacu ukora neza. Burya salade ni nziza ku mikorere y'umutima kandi igabanya ibinure bibi byo mu bwoko bwa cholesterol bishobora kwangiza umutima. Iyo salade wariye ikozwe mu mboga rwatsi burya bishobora kugabanya umuvuduko w'amaraso ukabije. Burya nka salade ikozwe washyizeho avoka none burya ni nziza ku mikorere y'umutima. Muri make salade ni nziza kandi yatera imikorere myiza y'umutima. Kurya salade ibyiza biza ku mwanya wa gatandatu byayo ni uko burya ishobora gutuma tugira uruhu rwiza. Burya salade ishobora gutuma tugira uruhu rwiza ruzira iminkanyari kandi rufite itoto. Ibyo akenshi bigaterwa na vitamine C ituma umubiri wacu ukora ibyitwa collagene. Collagene ni ubwoko bwa poroteyine iboneka mu ruhu ituma uruhu rwacu rugira elasticité, no kuvuga gukweduka ndetse no kuba rubasha koroha neza. Ndetse burya muri salade nanone bitewe n'icyo ikozwemo dushobora gusangamo vitamine E, ikaba ari vitamine ingenzi cyane irinda uruhu rwacu kuba rwakwangizwa n'imirasire y'izuba. Omega 3 dushobora gusanga muri salade zimwe na zimwe bitewe n'ibyo yakozwemo, ishobora kurinda uruhu rwacu kumagara ndetse ikagabanya n'ibibazo bya inflammation ku ruhu. Kandi burya salade ihamaze uruhu rwacu ku buryo rubasha kugira itoto rukaba ari rwiza. Ibyiza biza ku mwanya wa karindwi byo kurya salade ni uko burya ishobora gusukura umubiri no gusohora imyanda mu mubiri wacu. Burya turabizi ko nk'impyiko n'umwijima ari organe z'ingenzi zifasha mu gusohora imyanda ndetse no gusukura umubiri wacu. Ariko burya kumenya ibiribwa wahitamo nko kurya salade bishobora kunganira umubiri wacu mu kuba wasukurwa cyangwa se bya bice biwusukura byakora neza, cyane cyane nka salade zikozwe muri broccoli n'izikoze mu mashu. Burya izo salade dusangamo amazi menshi akaba afasha umubiri wacu mu gusohora imyanda no kuyisohora. Ndetse nanone izo salade dusangamo chlorophylle, ni ubwoko bwa pigment iboneka mu mboga ishobora gutuma nanone umubiri wacu ubasha gusukura amaraso no kuyatunganya neza. Muri make rero salade ishobora kunganira umubiri wacu mu gusukura umubiri wacu ndetse no gusohora imyanda iri mu mara n'iri mu mubiri muri rusange. Ibyiza biza ku mwanya wa munani byo kurya salade ni uko burya ituma amaso yacu abona neza. Burya kurya salade bishobora gutuma amaso yacu abona neza kandi bikagabanya ibyago byo kuba amaso yacu ashobora kurwara no kugira ubuhumyi. Ibyo akenshi biterwa n'ibyitwa lutein na zeaxanthin dusanga muri salade, cyane cyane nka salade yakozwe muri épinards cyangwa se yakozwe mu bigori. Nanone burya vitamine A dusanga muri salade, cyane cyane nk'iyakozwe muri karoti cyangwa se mu birayi, burya nayo ni nziza cyane kuko ishobora gutuma amaso yacu abona neza bitewe n'iyo vitamine A dusangamo. Vitamine C ndetse na vitamine A dushobora gusanga mu mbuto zimwe na zimwe nk'amaronji, indimu ndetse n'izindi, burya nazo zishobora gutuma tubasha kubona neza. Ibyiza biza ku mwanya wa cyenda byo kurya salade ni uko burya ishobora gutuma isukari mu maraso igenzurwa neza. Ibyo bikaba ari byiza cyane ku bantu bafite uburwayi bwa diyabete, kubera ko burya salade ari amahitamo meza mu mirire yabo, kandi byibuze kubera ibyo barya ntibakwiye kuburaho salade. Kuri bo salade ishobora gutuma ya sukari mu maraso idatumbagira. Ngo ni byiza ko barya salade ikozwe mu mboga za épinards cyangwa se muri concombre cyangwa se nanone ikoze muri poivron. Mu byo kurya rero byabo ni byiza ko muri gihe cyose ngo bashyiraho salade. Ibyiza biza ku mwanya wa 10 byo kurya salade ni uko burya itera imikorere myiza y'ubwonko. Nibyo rwose burya salade ishobora gutera imikorere myiza y'ubwonko, igatuma ubwonko bwibuka neza bukagira focus. Salade dusangamo folate, ikaba ari ingenzi cyane mu gutuma uturemangingo tw'ubwonko dukora neza. Ibinure bya omega 3 dushobora gusanga muri salade nabyo bitera imikorere myiza y'uturemangingo tw'ubwonko, na magnesium burya dusanga muri salade ishobora gutuma ugira mood nziza. Ibi byose bigatera imikorere myiza y'ubwonko no gutuma bwibuka. Ibyiza biza ku mwanya wa 11 byo kurya salade ni uko burya ikomeza amagufwa ndetse n'imikaya. Calcium dusanga muri salade si yo gusa, burya nanone dusanga muri salade ishobora gutuma tugira amagufwa akomeye. Muri salade dusangamo vitamine K, nayo ikaba ari ingenzi cyane mu gutuma calcium yinjira mu mubiri. Calcium nanone tukayisanga muri salade, nayo ikaba ari ingenzi cyane mu gukomeza amagufwa, ndetse na magnesium ndetse n'ariya maporoteyine dusanga muri salade nayo ni meza cyane ku mikorere y'amagufwa no gutuma akomera. Akamaro ka 12 ko kurya salade ni uko burya yoroshye kuyitegura kandi ikaryoha, ikaba ari na nziza ku mubiri wacu. Ako nako ni akamaro kayo, kuko burya salade kuyitegura biroroshye iyo ubizi. Burya salade ni n'akantu keza k'agasirimu unategura nyine kakakugirira akamaro. Muri make salade ni ifunguro ryiza, kandi burya ni ifunguro ryunganira imirire urimo kurya. Ntabwo salade wayirya yonyine, ahubwo burya uyirya iri kumwe n'ibindi, ariko ibyo byose bikabasha kunganirana kandi bikaguha intungamubiri zikenerwa n'umubiri wawe, bigatuma ugira ubuzima bwiza, kandi nanone bikakurinda indwara nyinshi ushobora guhura nazo n'ibindi bibazo ushobora guhura nabyo. Aribwo bwa mbere ugeze kuri channel, wakora subscribe. Tuvuga ku buzima, indwara, imiti ndetse n'ibiribwa.